Bana nshuti zanjye mwiriwe, nitwa President Landry, nkaba ngarutse kubacira umugani nanone. Uyu munsi rero nkaba ngarutse kubacira umugani Mapera n'Ingagi. Kera habayeho Mapera n'Ingagi. Noneho ingagi zabaga ahantu habi, bukeye inzu yayo iragwa, ziragenda zijya kurara mu ishyamba. Bukeye ingagi imwe iti: "Yewe ngagi, ngwino nkubwire, waretse tukajyana tukajya gushakisha ubuzima, tukareba ko twatunga barumuna bacu." Ngira ngo ariko izi ko icyo gitekerezo ari cyo, reka tugende. Ziri kugenda, ingagi zihura na Mapera. Noneho arazireba ngo: "None se aha naheba mwa ngagi mwe?" Ati: "Mama wacu na papa wacu barapfuye, twasigaye turera barumuna bacu kugira ngo babone ubuzima bwiza, tubone icyadutunga." Mapera ati: "None se ubundi mwaje mukazanira barumuna banyu, ubundi tukabiganiraho?" Ingagi imwe iti: "Igitekerezo nicyo, reka tubazane, ubu utegereje." Ingagi ziragenda zizana barumuna babo bose, zirabazana, zibwira Mapera ati: "None se ko dukunda ibishyimbo byinshi, muzabitubonera?" Mapera ati: "Yego rwose, tuzabibabonera." Ingagi zindi: "Ese ko dukunda koga amazi ashyushye, muzayatubonera?" "Cyane rwose." Zimaze kubyumvikanaho, Mapera zijya imbere, ziragenda, zigeze mu rugo sakabaka ikoma amashyi. Abari mu nzu bose babyumvishe baza kureba ibibaye. Noneho Mapera azereka amatungo. Muri aya matungo hari harimo akabwa, agapusi, akabeba n'ihene. Noneho zirabana, zirishima, ziramenyana. Zongera zishimira Mapera ati: "Urakoze cyane." Azisiga ku rugo aragenda. Ingagi imwe igwa ku rufunguzo ngo: "None se uru rufunguzo ni urwahe?" Noneho akabeba mu bwoba bwinshi ati: "Ureka reka, wizikoraho, uzikozeho wa mugabo yaduhana." Ingagi imwe iti: "Dushaka kureba ibirimo, nimba mwebwe mubizi turabireka muze murwanire." Inkoko iti: "Have have, nimureke, Mapera yabakubita." Zitarakingura, Mapera aba arahageze, abona inkoko irimo irafungura ngo: "Have have, reka, mwari muje kureba iki aha ngaha?" Noneho ingagi imwe iti: "Twari tuje kureba ibirimo, turebe ibyo ari byo, ndetse tunabisobanukira." Noneho Mapera arazibwira: "Abari bafite ubwoba nimuhumure, ntacyo ndi bubaze." Zirishima, zitangazwa no kubona televiziyo, radiyo, telefone. Noneho zirangije, imwe muri izo nkuru iraza ngo: "None se wa mugabo we, iki ni igiki?" Mapera ati: "Iki ngiki bacyita televiziyo, ndabizi ko ukunda kureba umupira." Noneho ingagi irishima, irayifata, zijya kureba umupira. Noneho isake imwe iti: "None se iki ni igiki?" Mapera ati: "Iki ngiki bacyita radiyo, ndabizi ko abana bawe nawe n'umugore wawe mukunda kumva amakuru n'ibikinamico." Mapera atangazwa no kubona amatungo ye yose yishimye. Nuko bigenda uko shinge wahera harera uwo mugani. Ntaragenda, ndabibutsa gukanda kuri subscribe, bibutsa no gukanda kuri share na comment kugira ngo imigani yacu ibagireho ako kanya. Bye bana nshuti zanjye, tuzahora mu wundi mugani utaha.